Se setefa, ni gute wojana umwana ku ishuri ukamugenda iyo ngiyo, tugaruka ubwire ngo amakuru ngo byagenze uku n'uku uku? Umwana waramwihariye n'uwawe cyangwa sije wamubyaye? None ushatse kwerekana iki? Ahaye uba waraje ga uvuye guherekeza umwana, ukambwira uko byagenze. Igihe umwana namujaniye ku ishuri hose, niba ukicibwa kumbaza ibyo bibazo. Narategereje ngo uzoza, uzoza, tukiruha unyikoza. Ni iki cyabaye kera? Ni ukuvuga ko umwana yari agiye ku ishuri, nta birebire bikurebaho. Aho n'uwawe? None se ugiye kuzigira imanza? Ni imanza nyine. None ko wibagiwe umwana nyirawe? Aho ni gute wojana umwana ku ishuri kera ukamubutaye nyina? Nyina namutaye he, ko ari wowe ubivuze? Nagutaye ryari? Tukizaga kundeba nimba ari umwana wakaza ukugeza imuhira, nico ntaramenya. Icya mbere uzoza umenya ko umwana niwe uduhujije nawe. Aho atari umwana atarukundo. Iyo utaza kugira umwana, kuko ntaho ibirebire nawe kuwukurikiraho na buke. Tuwankurikiye ntaramugira. Ibyo ngibyo byari urukundo, ariko byagiye bigabanuka ku mpamvu zawe. Izihe mpamvu, ko ngira ngo nta makosa ngira ngo kanya mutibuka kawe karakugoye uzunyirukira, none utangiye kumbwira uko setefa? Ariko Raheli, nawe ugiye kumbera ikigeragezo. No, ndatanga mana yako umukobwa wanje akiri hano, niyo mpamvu wari unkunda. Jewe nakubwiye ko ndagukunda. None nuko wajanye umwana ku ishuri kugeza n'aya magingo, sinzi ngo umwana yashikiye kwande, nimba waramutaye muri bene wanyu nk'umutima mubi wabaye gute? Jewe nta birebire mfite kuvugana nawe, mbonye ko munaniye mwese. Aho. Murananiye. Nanjye kandi ndakunaniye. Ngeze none ngeze ku mwisho. Ku mwisho gute? Ngeze ku mwisho ku buryo ntanumva ko nona kwiyahura. Nyamutibuka yakaza gutuka nkagira ngo none Ubu nyine umuntu uri ku aza mutima wanje guhohotera. uri ku mutima wanje Ninde? ni umwana wanje. Aha waba wabyaye? Kandi n'undi nanumva undimwo ni nabo bambwiye nyine nkwiriye kujana, ni indowa yanje, nta wundi. Heee, ndumiwe, nta mwana uzojana. Umwana uzi iyo ari? Aho. Uzi iyo namujanye ku ishuri? Uzomuzana ku gahaya. Iciza ni uko Ni jewe wamubyaye. Iciza. Wosanga atari nawe se. Ubona ibi bintu bigiye kugera mu muryango. Umuryango Nabonye ko uzoza. byaba birebire musigaye munsuzugura. Warangoye. Naragukoye. Nari Nari kurinda gukwa umbonye wenyine, ntiwari ubonye umugisha. Wari umugisha, Nari ariko kurinda kuri ubu gutanga nyine aho ifaranga. bigeze n'umwana si We uwawe. wanyikundiye mfite umuwundi mugore, we wanyikundiye mfite uwundi mugore. Ikindi cyo gukwa ni ikivuye he? Mvaga nkubwire n'amakuru utari uzi ko uriya mwana atari uwawe. Oya, je ndabizi ko urakenera gusa kumbabaza. Umwana n'uwanje. N'uwawe se? Jewe n'umwana Waramutinya. turasa. Gusa Turasa n'abantu bose nta baba bantu babivuga. baza basa gusa Ino batavuga. mihana yose niyo yatangiye kubivuga mbere yuko ubimbwira. Sawa. Ni ukuvuga ko reka mpamagare. Uhamagare nde? Nyamutibuka ntawe nkeneye iruhande rwanjye. Nyamutibuka ni uko uza ubona ari ingare, noneho wowe waje uri finale. Aho si wowe watumye mba ingare? Ariko uza mpumirwa, ni ukuri abagore bandi ba kera ntibari bameze nkamwe, ntibari bameze nkamwe. Bari Reka mwaje bameze kumbera gute? ikigeragezo, none jewe nzobaho gute? Ni wowe wabaye ikigeragezo, wabaye Nzobaho igiti gute? cy'umugabo. Nzobaho gute? Ubonaniranwa n'umugore wa mbere, ukirukanka ugatora uwundi akakubyarira. Ese? Bwaca nawe ngo uramukoroza. None uko kera ugiye kuncira imanza. Urazifite. Nyamutibuka akaza gutuka nkavuga ngo aza guhora ubusa, ariko amafuti yawe. Oya, ibyo wambwira sibyo azavuga. Noneho warengeye urugero, ugeze naho noneho wawe unyita ngo ndi igipfu, niwe ntaranyita n'igipfu. Ejo bundi tiyaza no kugufime. Jewe nti ntarigera nankoraho, ntarigera nankoraho. Ejo bundi tiyaza no Ibyo kugufime ndi bintu kumwe ibyo bintu n'umukobwa ibyo wawe. bintu nomuzana wobisubiramo. Ayiwe, nawe yobivuga, ahubwo narashikana aragukubita. Ni ukuri nciye ijosi. Wa munsi gari Nimba avuga ngo yarakoze ibyo turareba. bintu, nimba yarakoze ibyo bintu, uno mwaka ndabaheba mwese. Uraheba nde? Ndabaheba nimara nonoga umwana ariwe ngaramiye umwana. Umwana wawe? Umwana wanjye. Wawe? Umwana wanjye. Wabyaye? Azokiga arangiza ishuri. Wabyaye? Mushingire. Mushingire. Izo nibyo uhawe wibwira. Noneho ugeze naho umbwira ngo umwana si uwanje. N'uwawe gute? Unyanze n'umwana ataba ari uwawe. Umwana afite uburenganzira bwo kugira ba se n'iyumva. Ni ukuvuga ko Iwanko. ugeze naho uvuga umwana si uwanje. N'uwawe. Mwamuzaranye nande? Aho abahungu utibuzuye. Ni abahungu mwamuzaranye cyangwa n'umugabo? Umugabo warashatse. Ngushaka iki? Aho nagukuye muri buriya butayu. Ubuhe? Ubutayu nagukuye Ku mpande zibiri. urabona gushaka kandi Wantegetse. gushaka kuba narakuzanye nkagushitsi iwanje kubera no kugushaka. Nta mahoro mpafite. Nawe kugukwa, wowe ntabwo uri umugore wo gukwa wewe. Aho nduwiki? Kuko wowe wari warashinze, wari iwanyu, nakukuvanyije iwanyu, iwanyu warabananiye, ndakuzana. Kugiza umugore ariko umbereye eshanu. Aya, Ubaye aya. nka nyamutibuka. Inkumi wazanye itarashinze ko yabuze umwana kabaye ingumba. Buriya Imana nitanga, kandi Imana itangira ku mwanya wayo. Ni ukuvuga ko mwaje kungira akabaro, musigaye mushira no hagati mu munkinisha. Ah, niko wabaye umugabo iyo abaye igipfu nyine aza kubitwa n'uje wese. Reka muhamagare aze. Gahamagare kaza wumve akagushona Gukemura ugakorwa n'isoni. imanza. Muhamagare Niko. turebe. Nyamutibuka, ngwino tuganire, bangoye cyane hano. Noneho nari mbahamagaye, murabizi ko imanza twagize mu muryango zabaye zinshi imanza. Aho ngeze noneho ko ndumva ko nubona urunjana nogenda ngapfa, kubera ko ibibazo biri muri uyu muryango, sinigeze muboneramo amahoro, kandi mwese mumbujije umutekano. Singiseruka mu bandi bagabo ngo nicare ngire icyo mvuga kubera wewe Raheli na Nyamutibuka. Ese ni ikihe kintu mwifuza? Mwifuza ko kiri umuntu ataha iwabo, cyangwa mukeneye ko muzosanga niyahuye hano? Wowe wari upfuye nanone ngo ugende. Ese wabaye gute? Nyabaye gute? Ibyo ni ibiki wagomba kuvuga? Rega nta mirimo myiza ufite wowe ushaka, wabona apfa nanone ukaja mu muriro ukaguma ugashaka ibivugo. Wanje Kurumva. ndacagukeneye. Kurumva aya amakuru yavuga. Ndacagukeneye, mugabo mwiza. Ukeneye? Nawe nyine akaza kiyorobeka, ahubwo kabaye n'akarozi. Ukeneye iki? Ndacagukeneye. Ukeneye iki? Nkeneye upfe uve ku isi nanone. Ejo bundi Erega ntiyopfa, si wowe si we wamuremye. Cyangwa ni ishano wari ukeneye kumpereza? Iriye shaka. Si wowe wari kunyikwega ejo bundi hano? Nari nzi kugira ubwenge akora asanzwe uri potopoto. Arabugira Umugore n'ubundi. wanjye. Ufite ubwenge Ko bwo gutunga witonze abagore ni babiri. Ko witonze ni Si uburozi bukarembera. Ukuntu umpanye. Nimba karaye Uriyumva gaharutse nijoro. Sinzi. Uriyumva gute, mukuru? Nta kundi. Nyamutibu. Karame, mugabo Zagenze mwiza. gute? Nyine ni uku naje mpanye, sinzi. Ko wari uhora uvuga cyane ko witonze ni iki? Yaraye yikubise hasi yangaye. Iminsi yose siniyinga. None Rahe, mbwira ikintu wifuza kimwe waba ubona wifuza, kuko ko numva wandenze. Nakurenze gute? Ku buryo niba kugeza hasi ntusubira no kubika. Yego, uyu mukobwa asigaye yarabaye akarozi kuko ari karibira, ejo bundi aziburuka gutyo ubura aho uri. Umurozi gute? Kuramucira imanza? Uku karaye kanahanutse tuhare ko Zagenze kagasa gute? n'akashushije. Nguyu umugabo tumaranye imyaka 7 nta Imyaka 7, umenye none ko ari Zagenze umugabo. gute? Ejo bundi tiwaza Bwira umufundi. nyabuna. Hari uburozi unziho, mugabo mwe. Ntabwo ntukanigere unabufata. Ayiwa. Zagenze gute? Ndumiwe. None si uwo nguwo niwe utumenye, mwamenyanye ejo bundi. Noneho uzi ikintu nabahamagariye? Igiki? Nyumva, ureke ugomba Nk'indari ipfa kuritaga nditegere. Sohoka mu wanje ugende. Aha. N'ibyo Sohokera iki? tegeraga nkubwira amajambo je. Ngahe vuga mpe kumva. Kubera ko uzi uguma kunca mu ijambo. Niko na Uzi umenye uwo ndiwe. Nakumenye nsanga ariko bazakugira nyamutibuka, niko baza kugira niwe washatse mbere. Ariko uzi ukuntu uyu yasa nyubaha. Akubasha none naho nimba yaraye aharutse yagiye hehe? Tegera. Noneho ntawe uhabimenye. Uzi ikintu bakarebe nabahamagariye neza. hano? Ikintu nabahamagariye hano, sinzi impamvu yatumye witonda cyane, simbizi. Uno munsi niwo mbonye witonda bimwe bihagije. Niryo rya mbere. Naho uyu wacu twaherukanye namwe ko mbabwiye ko njanye umwana wanje ku ishuri. Eh, waratubwiye. Dushike duciriya turebe inka, dusanga inka yarabyaye. Tugurishamo inka imwe, ndamwohereza ku ishuri. Kurantegera? Ko ndumva. Mare kumushikana ku ishuri, umwana amusiga muri cya kigo yigiramo. Ndakubanuka ndagaruka imuhira. Ngishika imuhira sanga uyu wacu yahinduye ishusho. Ndamubaza byagenze gute ko ntari nkuziho kuvuga nabi? Tibirekeye aho ngaho, ageze n'aho azanyurira antuka, antuka, antuka. None jewe icyo nari nguhamagariye, urabizi ko ni wowe twubakanye wa mbere. Ndabizi. Kandi naragukunze. Cyane. Tukicyubakana twari tumeze neza cyane, ariko naje gusanga sanga ari uyu muntu utumye urugo rudatera imbere. Indi. Mu byabaye byose, Ninya niwe. uyu niwe gateranya, kubera ko Niwe nyiri iyo ntaza bayazana. gushaka uyu nguyu, Muba mwarabyaye. Ni jewe wari waragatiye umwana wanjye. Wewe ceceka. Ceceka iki? Uri mu wanje. Ndi mu wawe, naje ni mu wanje. Uberuka twakoreye inama mu wawe. Aho. Nako mbona witonze, none uje mu w'abandi, uje gusara. Iyi nzoka yawe ejo aziguruka gutyo ubura aho uhungira, naje uze gutura. Uyu nguyu ndamwizeye. Aho. Ndamwizeye. Umwizeye gute? Ndamwizeye, niwe mfite imbere n'inyuma. Aho. Kandi niwe ndowa yanje. Indobo izira umwana ingumba. Wewe uyu nguyu n'ejo bundi Imana izotugirira neza, izo tugasana tubone umwana. Kandi nga ntumubone kuno witonze, hari ikimurimo. Igiki? Si wowe ubimenye. Igiki? Ese kuragira ngo wewe icyaduje ni wa mwana? Wa mwana namushakira ikigo, ndacyakeneye iki kandi? Umwana ni uwawe. Kurigishiriza abantu umwana si uwawe, timukaza mu bipfa abagabo bawe. Oya ye, nagenda nawe gana no mukuru yo namujanye. Aye, kubera iki? Dupinga niba utazomuzana. Simfite guharira nawe. Dupinga je nawe. Simfite kuguma guterana amagambo nawe. Nyamutibuka ejo bundi yaragukubise ndakuvugira. Mupinge ndabaca. Tegerana. Ndabaca. Nyamutibu. He. Nyamutibu. Karame mugabo mwiza. Noneho jewe umwanzuro nafashe. Nagiye nganiriza ababyeyi, turaganira, mbabwira ko jewe abagore babiri binduhisha cyane, ndetse wari ugira n'umutwe. Ndababwira jewe iby'urugo byananiye, ngiye kubivamwo. Baranyishaza, barambwira ko nkwiriye gukomeza urugo rwanje, ariko ngende ntore indoa. Indoa uracumva icyo ari cyo? Ni umugore wawe wa mbere. Wa mbere, umugore wanje wa mbere. Kandi murabizi ko mfite abagore babiri, ariko hari umwe wa mbere n'uwundi gusa nyine napfuye kuzana mu bintu bitumvikana. Wabaye igipfu nyine, ubwo bupfu ufite niko wari wabaye. Umugore nyine uzwi iwanyu kwa data. Kandi umugore wa kabiri akwiriye gucisha makeya, ariko ko ndatangara ku muntu ari we wawe undenga, ari we wa kabiri. Ariko noneho naje reka mba nkukugarukira. Manzi uvuge. Ntanyumva ntameze neza. None erega niwe wamuhaye ijambo. Wowe uvuga buke byagenze. Uribuka umunsi mwakaza muntuka mukantukira mu rugo rwanje. Uyu mugore niwe wamusazije. Kare kose niwe wari umugabo wari ufite ijambo. Kandi sinzanyerekwa ariko nzambona. Ijambo kujya umugabo, hari n'abagabo batunze abagore 4 5. Ariko amategeko babaheze niyo bagendera. Ariko twebwe twabaye bo kujyana tujyana, none nguwo kunsuzugure mu maso, kandi jewe nabijye zose mba mpamvuga. Birumvikana kuko iwacu barakuzi, waraje urankwa birazwi. Uyu nguyu ni umugore watoraguye iyo ngiyo. Iyo ngiyo nyine byanyu by'uburara murakungura musanga murabyaye. Ariko niyo wakagombye kukubaha, ariko ndori ibyo agiyemo. Jewe nyine nagusuzugura. Nza ngusuzugura mu gatondo saa 6 bikaba birarangiye kubera ko uri umugabo wanje. Biranumvikana. Ko birumvikana. None ga jewe icyo nifuza ko Raheli yotubwira icyo yifuza, icyo akeneye ko mukorera, kubera ko jewe nakivuge sinkeneye kubana nawe, avuga icyo mukorera. Ayo asohoke mu rugo rwanje. Keneye ko wirukana Nyamutibu. Uyu nushaka ure kumuvugana nta manza mufitanye nawe. Iki? Uyu nguyu tumubone ararembye. Aremberwa ni kusibye ko ari amahimba yiwabo abura bazi. Ariko uwo mushatse umuzi uyu nguyu. Ndamuzi kukurusha. Sawa. Ndamuzi nubwo ariko uyorosha kujya ya manza ya mbere za manza twatambutse. Nariko mbona gusa icyo utegamije. Uyu tumuzi neza. Ahubwo habuze gato impeze n'ishano kugira ngo iyo ndigira nkari yarakeneye kukugwisha akokorore wa mutungo wose. Noneho gabonye aho ugererega arakwihindutse. Ni wa mutungo yarakeneye ngo abonye ko umwana amushize ku masomo. Nizo akeneye ngo akwegukanega nawe akujana. Aho umwana uko wamuvuga nkari uwawe, umwana ku masomo n'uwawe. Umwana uwo ari we wese. Subiye inyuma. Niye mpamvu yatumye mutumvikana mwembi. Ni wewe. Ni jewe. Ikibazo ni jewe. Ni wewe nyine. Ni jewe ufite umuti w'ikibazo. None cyane. Ni wowe uvuga ngo A wala B. Noneho jewe nk'umugabo w'urugo. Imyanzuro mfashe. Ni ukuvuga ko no munsi nkeneye kwiga umwe atahe sigarana uwundi. Wari waratinze. Watinze ahubwo. Kurantegera. Iyo ubikora uko. Kandi utaha yihangane, jewe bantegetse ko nkwiriye gusigarana indowa. Indowa itarabyaye ni indowa nyabaki? Indowa ntisabwa kubyara. Aho. Ni umugore wanje wa mbere, twasezeranye imbere y'amateraniro, imbere y'abantu n'imbere y'Imana. Naho wowe kuba narakuzanye, nari narakuzanye kugira ngo umwana akure gusa, mpe kumuta mu kigo. Umwana ni uwawe? Umwana Nkeneye umwana wanje. Tegera. Ndamukeneye rino yinga abe yageze hano. Tuzamukane. Ni wowe unkeneye. Tuzamukane. Reka nkuzamukane, niwo habizana. Ikintu ndakeneye kumva amatwi yanje, sinkeneye kumva umugore usura kandi kunzanira Aho. ibintu birebire yankankamira. Ndi umugore wawe. Sinaje hano mu rugo kugira ngo mumfate uko mushaka. Ntiwavuze ngo ukeneye indobo? Jewe navuze, mba navuze, umugore wanje. Karame. Ndibaza ko nta birebire twaguma kwigaho. Ntazi. Kuba nifuza indowa, ndanko muragitahura. Uyu wacu n'ubundi aracyari mutoya. Aho. Ugende, tuzobura Oya, nawe. si mutoya mugabo mwe. Ugutwara. Si mutoya. Wowe wari warantwaye. Si mutoya. Nimba afite imyaka mikeya, turusiga kujya umugore yamaze iyo abyaye azaba nk'uwiyegeranya. Uyu mukobwa ahubwo n'uwo mwana umwe, sinzi ukuntu yamubonye. Jewe wari umukobwa wari mugenzi wanje, inshuti yanje twiganye, yambwiye kuko ngo ari muri 40 n'iyo. Aho sinyabyaye. Ari mu myaka yo gutya. Wari muri 18 uko wamubuze. Unibukije uyu nguyu umugore wanje, ku byangombwa vyiwe yanditse ko afite imyaka 20. Ayiwe. Imyaka 20. Ayiwe. Barinze no kumfata. Ayiwe. Bamfata ngo ni Ayiwe. jewe ngo namushatse, wadakwije imyaka, wadakwije imyaka. 20, ujya mukobwa we uri ku Namushatse masomo mfite afite imyaka, namushatse ngo afite imyaka, ngo ni umwana mutoya. Oya, ivuga nafashe ivuga ku ngo ngufu, wamuteye inda nawe yari afite kumushaka. Namuteye inda. Igihe wamubyarira. Namubyariye afite imyaka 14, niko bambwiye, kugira ngo gusa bamunyegekeho. Niko bazamera iwabo. Niko bazamera iwabo. Agira na mukuru we ngo wajinze yaje kwihamba ku musaza w'ivu, apfa batanabyaranye na rimwe. Iwabo, iwacu urahazi. Noneho ga amare imanza ziba zirezire, ngo jewe ngo bimeze gutya na gutya, ngo umwana wacu ngo mukwiye ku ishuri. Ndemera, reba ishuri, ndamujana nk'imushitsi muhira. Abantu benshi bakaza bambwira uriya mugore washaje ntafatika, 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 ngo arashaje. Ko wari usigaye nyine kubera urukundo buri gitondo sinabyitaho. wakomanga. Kubera nyine urukundo sinabyitaho. N'umwana. Noneho ga mare kuza umushyitsi muhira, abantu ngabo bakaza bambwira, inshuti zanje, ngo wikwegeye, wikwegeye, wikwegeye. Ndavugaga ntawe uzi umenya umuntu batari abana. Iyi rya mbere unyitwayeho neza, irya kabiri unyitwayeho neza, Aho. bigeze aho turabyaye umwana gusa apfe kumenya kuvuga, niho nabonye kurisha ariwe. Umwana ukiha wiga kuvuga bazamujana ku ishuri. Tegera. Tegera iki? Mare umwana amare kuja kumurenterera imbere y'ijariwe. Iyo ndibaye. Ubu nyine ni umugarura, niwo birukana mwese mukagenda. Uramuzana. Gusa icyo uvanye mu mutwe, icyo ukura mu mutwe, Iki? Simfite kugarura umwana. Iki jewe? Simfite kugarura umwana. Jewe Setefa? Simfite kugarura umwana. Barakubesha. Umwana agiye kwiga. Ugumane n'ingumba yawe. Umwana Umwana akiga wanje mu bibazo. ndamukeneye. Umwana Ibihe akiga mu bibazo bibazo. si uwanje, n'uwawe. Tegera, tegera. Noneho wewe wamuga umuko nyine uno. Agume gute? Uno mugore wanje namuzanye Mugore wawe. Nikuraho gusa kugira ntibakazumfunge, ndamuzana. Maze kumushikana, ni wewe watangiye, weweho wakaza wivumbura, ugasubira ukigaruka, Si ukivumbura, ubusazi ukigaruka. bw'iwabo. Ariko wowe ndabizi ko nta mutima mubugira, ariko uyu nguyu we ndi imbere y'Imana, ni sinosubira no kujya mu wiwe. Ngo gute? Kubera yo mpitana. Urajya ngo saa 6. Erega nje Ishara. nacyagiye wagwaye, nyabanje kugira ngo ni isumo. Si nyoko wari warayiguhaye ngo uyimuhe? Burya waje ngo wagwaye mu nda. Ndavuga ati: "Ariko Mana we, umuntu upekuriye umugabo ninde?" Mugabo, Ndavuga ati umenye noneho ko ari umugabo yoba wawe. yamumpereye isumu ngo twese gatumubure. Ariko ga ngera aho ngaho gagatima. Kwiga. Kuko ntari nzizeye. Iyo ataziba. Ariko mbimenye ubu. Wowe woziba. Uzi umenye ko Aho. Anduta gute? Kuruta kuko nje yaje kunsaba iwacu. Ukeneye ko nzogukubitira amaso yiwe. Unkubita jewe. Nzogukubitira amaso yiwe. Naje mfite urushi. Urushi ku rundi, ingumi ku yindi. Ngakomeza. None si uko nguko munagiheke. Nagiheke. Iryo tongana. Uno Wowe munsi ushaka birarangira. kuvuga Uno munsi birarangira. Niki ntovuga, erega uyu ni umugabo wanje uyu. Ubimenye no ejo bundi tubaza umufite. Ni umugabo wanje. N'imbere y'umukobwa wanjye ukaza umufata. Hari nubwo twofimana mu ikanisa n'umugabo wanje. Ruriya ni urukundo rukomeye. Cyane. Simba nkwanze, tuzi n'umubyeyi hacaha umwana, n'umubyeyi hacaha umwana ntaba mwanze. Nawe wawe undengera. Uribagiwe amajoro wakaza gukomanga ngo ndarara hano. Ngo nyanguti nyaramuhararutse. None uribagiwe ngo ni urukundo. Ntako kadagaye ni uwo mwana gataburozi. Wakazubwira ngo niwe wakazuzana cyangwa n'uruhinja rwanje. Ayiwa. Wawe uzi nimba ari urwawe ariko. Ibyo ngibyo wagomba kumukangisha. None uzogenda ubwira ba nyirabazo bamutore none tuzorebe. Uramuzana? Batwara iki? Mugabo ni bya bipapuro byo gupima bijya bazapima ngo by'amara. Tubavuze ngo rekana n'uyu yagwaye amapepo. None ari muzima. Mwembi ndabona mwayagwaye. Urabona ari muzima kuntu wamubona. Mwembi ndabareba nkabona mutari bazima. Kurabona ari muzima? Aya si muzima. None uraguma wishinga ibyo yavuga ugume bikurikire umwana n'uwaje wawe mujana mu ishuri. Jewe ikintu nyovuga. Namukuye ruguru mujana. Iyo ngumba yawe niyo yamutaye ngo umwana n'uwawe. Uzi ikintu ngiye gukora none no gutaha iwanyu. Inde jewe. Kandi uzu nimwe zo guhereza. Jewe. Cari wowe dutahisha. Ukeneye kuja kwa nyoko. Urantahisha ndi muwanje. Hari ukuntu wowe muwawe nyine akaba muwanje. Arantahisha ndi muwanje. Ese noneho ni ukuganira mwaduhamagariye cyangwa ni ukugwana? Aho. Mbaheze iteka. Arabuhabona bafimanye. Mbaheze iteka. Nabivuge. Wowe wa munsi waza ugwana. Jewe nakubwiye ngo sinzi ko wumva ikinyamurenge. No ugwana n'umugore wanje. Uwuhe mugore wawe? Tukicara tukagwana nawe. Uwuhe? Uko se n'umugore iryo habara. Noneho jewe ikintu mpambona. Wa mugore urimo satani. Ayo matirimbukanya. Ese wa munsi ko wari wigize intama? Wari kubera yari yaje gusabisha abone ko umwana yerekeye yagiye ku masoko. Si ugusabisha n'itegeko nyenyaje gutegeka nyenyaje. Utegekana. Sinari mbizi ko yomera ikigeragezo bigeze ahangaha. Sinyategetse Nariziga ngo azogumanoga agume hano gusa yicara yangatwa. Mugaburira. Ariko none yarushije aho kujya umunwa wabaye muremure. Baza bavuga ngo uza wimukira umushimu mu kirambi bwaca akagukura mu buriri. Niwe wamugize ko kikubwira ati gabanya karenge. Yego kubyarana bibaho birashika. Wari wabyaye kandi wari wagize neza umwana n'umugisha. Ariko iyo umara ugakura akarenge ukazocura umwana. Nuko waba wihambira kuri iryo shunzo ry'umugore kugeza agusuzugura. Usuzugura. Ntazigera nsuzugura. Iyo nsuzugura utari mu wanjye. Singuwo karakuntukira mu maso. Usohore ndewe, usohore ndewe. Ataburiyaje. Nyina yarananiwe. Cyari biye gusohora. Uzi ko na telefonye muzehe ndamubwira ikibazo cy'uyu mugore, ndamubwira ikibazo cye cyose. Aravuga ngo uzogende ufate imyanzuro ushaka. Kandi gano umurekura ngo uramutaye. Ntazigera nkanyagira mu. Niyo ahandi azaza akangwaza umutwe kuko nyina afite amahoro. Nukuvuga muzehe afite amahoro yanje wembuza amahoro hano. Kurumva byo bimera gute? Kwanza ari urwandiko jo bundi rwashitse iwacu. Data ngo yahuye n'ababaziri iwacu hano iwacu nyine ngo ararubaheza mu isoko. Ruvuga ko nyine kuri wewe ngo ukuntu yumvisha amakuru yawe ngo wabaye ikirara. Urabizi kuko wankuye iwacu mfite imyaka 15. Ushika umparika undi mugore undi utawonzara. Noneho gadata gayohereza urwandiko. Ariko ndusoma nje nyine ndi mu cumba ndikingirana. Ndavuga ati noneho urubona. Arandika yaranditse aravuga ngo ndabasuhuje bana banje. Kuri Tesefano. Ese ibintu amakuru nyumvishije niyo uwo mugore washatse wa kabiri wamushatse umukobwa wanje umwangira iki? Ubugumba si ikibazo ba Sara barahari. Uko kurigereranya na Sara wowe? Nyo mwigereranya kuko nyararemwe ndi umwana w'Imana. Ariko wabaye gute? Nyararemwe naje nigereranya n'ishato baco niyo mpamvu. Nyo baco mfite amasezerano kuko nzobyara. Kandi n'uyu mugabo wanje kuba hangarukira none tubiziranyeho. Ibiki muziranye? Ibyo tuziranyeho. Tubizi. Birahari. Tubizi. Birahari. Birahari. Ni ukuvuga ko Jewe nagiye nakira, ugende uhumuke, nagiye nakira ibaruwa zirezire zo kubera uyu mugore nazanye, bambuza bakambwira irukane nkumvira imbabazi nkabona ko ntawe yoshe. Ariko igihe nyakaza nkubuza ariko aho ngeze aho ugeze ugiye gukora ntamwirukana, urirukana Imana yo mu ijuru nyamutima ukora mwirukana. Noneho gihari cyo tugiye gukora ubu nyine ntigiki umwanzuro ugiye gufata, genda ije utubise, ubanze tubise tuganire nawe, ije nzoguhamagara muganire kurumva tuganire iby'urugo iby'urugo ibi uko mutari muhora mubiganira ni ukubera hari icyahindutse. Iyo ntakubaha bantu nkeneye umwana wanjye, nyubahira icyo ngicyo, nkeneye umwana uramubona, nyubahira icyo ngicyo jewe maze nganire nawe asigaye ndaza kubwira icyavuyemo. Uyu wowe murebesha amaso nta na kimwe bikurebaho, wowe mpereza umwana tuganire nawe asigaye. Ejo uzoza woza isahani ahangaha, isahani uzoza asigaye jewe, uyu si umuntu ibindi bintu tukandebeho. Si je wabizanye umufasha ni ugufashanya nazo umufasha nkuri umufasha ejo uzohoma none ni umufasha. Uranyumva ko ndavuga ifaransa? Ahari ishuri urakivuga utarize. Nari kwiga gutari wankwigisha. Ayiwa none ndahumiwe. Wabonye ndakugukokobera ngo nkure mu mashuri. Isona nyako ndi sibo batumye mpeba ishuri baza kumvugisha ngo ushake. Yo dore. Bwenge buke bw'iwabo. Ugeze aho ntukira umugabo mu maso yewe. Niko nubwo ntarishoboye. Niko shoboye kubeshaho abagore n'abana. Niko yewe. Abane babiri tubananiwe. Ntukira umugabo mu maso yanje. Uko ushaka kuvuga iki? Pereza umwanya nganire n'umugore wanje. Pereza umwanya nganire n'umugore wanje. Uwe mugore ko nta mugore mpambo. Kurabona umugabo, abagabo ga nibo bagutwaye ubwo. Uyu yabaye umugabo. Uzubona ipataro gusa ntiwobona impano. Tuvugishwa. Mana. Ukura aho ngaho ugasura wubake. Ayiwa, nzubakana nande si wewe. Uhebande wewe. Nta mutima ugira wowe ndakuzi. Ayiwa. Mu maso ga nyamutima ukakora ni mugoroba ndabizi Stefano we. Ndakwanga. Noneho gatumuka nanje noneho. Iyo ndatumutse azatumuka umukungugu ntumuke nje. Erega wowe ngufata nkaho utari. Uriya mwana gusa niwe uduhujije atari uriya mwana. Ntawe no kubwira ngo ushaka. Ariko uzi yuko mpari kubera uriya mwana. Uzubona muhuye n'uyu. Uwo. Uyu. Ariko uramuzi neza. Uyu nguyu ari mu bagore. Abagore bafite ubwenge. Abagore bafite ubwenge muri uyu muhana wo. Mubwire. Uyagira ibanga nubwo twonigana ubu nyine mu nzu. Tukanigana mu nzu. Iyo kwiga asora nzi ngo baramukuse umugabo. Ngo gute? Uyu. Ejo bundi nyasanze yakumise abagore bavuye mu bitaramo. Aha ababwira ngo uramunaniye. Nankubona wewe. Wewe none wewe. No ku cyapa wonyandikisha wowe. Wewe nona kwicisha ahubwo. Tumuka ugende gamanze ngane n'umugore wanjye. Asigaye ibindi turabiganira. Turabiganira. Reka ngende mbasige. Noneho urabonye ko Raheli ndamusohoye kugira ngo tuganire nawe. Tuganire nawe kubera ko twaganiriye n'ababyeyi batubwira ko nkwiriye gutora indowa. Kandi urabizi ko ari wo mugore twashingiwe amanywa y'ihanga abantu badushyigikiye, ariko uriya sinzi ukuntu yaje. Urantegera? Ndakumva. Noneho gahageze aho bavuga ngo tore indowa. Kandi urabizi ko ari wowe indowa yanje. Noneho aho bigeze gusa nabonye wishimye, sinzi ikintu cyabaye. Uko wahora uganira siko ndi kubona wahindutse. Zagenze gute? Nkaho ntameze neza mu mubiri. Gute? Sinakubwiye ijoro ry'ejo bundi ko mpanyumva nabi. Uriyumva gute? Ndagwaye. Urwaye iki? Ndagwaye nyine. Uragwaye? None ni gute wogwara ntunambwire? Narakubwiye ariko. Narakubwiye. Sinakubwiye. None uko Imana ntiyoba yarabikoze? Simbizi. Yoba yarabitunganyije. Amasezerano yanje yari asa n'agiye kugera. Oya ko numva kabisa ari ibyishimo. Ibyo no byose ni Imana yabikora. Kandi ikibazo cyose nyine ndi mu kucumvira mu nda. Oya ko ndumva kabisa ibintu zaratunganye. Noneho ikintu nagusigaje hano, urabizi ko ngukunda kandi n'ibyabaye byose tubyirengagize. Ubu nyine ikintu mpagazeho, sinzosubira gukora ku rindi kosa. Tuzagumana je nawe iteka ryose. Kandi ndishimye ko nawe ugiye kubona umwana, nicyo gisebo nari mfite n'impamvu yatuma ngenda ntoroma nuko ntacyo nakazamo nakivamo. Ariko kuba ugiye kubyara, Imana yabikoze, kurumva ko ntabwo nusubira gukora ibintu bitumvikana. Kurumva none ga ngiye guhamagara. Ahubwo ari akantu nibagiwe gusabisha. Noneho kubera nyine ntameze neza, ngo hari ibyuma abandi bazaja gucaho. Ibyo byuma ngo kiza cyama kireba neza ngo ibintu biri mu nda byose. None naje nshaka kuja guca kuri icyo cuma. Urabikeneye. Kurabona umwana wacu ntazoba ameze. Icyo si ikibazo urinda umbwira ngo kinanire. Ngo si amafaranga menshi. Birakenewe cyane. Ngo ni $100 gusa. $100. Bakamamenya nimba umwana yicaye neza. Oya dukwiriye kubikora. Dukwiriye kubikora muri ringa, tumenye ko tuzokwibaruka umunyabaki. Naho nyine. N'ibyishimo. Naho. Ko kuriya agasuzuguro. Oya umwana uwo ari we wese gusa. Agasuzuguro kakuvuyeho. Reka kubivuga wa mugabo we, reka. Ntiwabibona wowe? Ayiwe! Mana we! Reka. Akababaro nasigaye ngira nicaye mu bandi bagabo nakwicara gutya. We ko wari unafite n'uriyaga witwirirwaga wuriyaga iriya nyashebebe yawe. Noneho ga jewe ga ikosa ryose ryari iwanje. Wewe ga noneho ga sinyari nkigira izina. Ni ngumba. Bari barabonye ko jewe ga mfite umwana. Keneye ico cuma zotuma amakuru iwacu mbabwire ati Mana yaransekeye. Kandi kuri ico cuma ngo bazajana n'umugabo. Oya kurumva uwo mugisha noreka kwagera. None ga nshaka izo noti ga tubikwakwanye. Oya ifaranga izo si ikibazo, ifaranga izo n'ubunyine nuvuga ngo nguragiye ukavuga ubunyine nguragiye no kwa manzire kurukagenda. Oya tuzojana. Noneho jewe nkunda gufatirwa cyane. Oya kuri ico kintu. Ayiwa reka. Tiwofatirwa. Ariko nta kibazo. No kwemera ngasiga ibindi byose. Cyangwa tumwishimiye gawe kubera ufite urawundiga. Oya no ndahumiwe. Tuvuga uko umwana n'umwana. Tuzogenda kuri ico cuma bamareba uko ibintu byifashe. None ga turekere ibyo ngibyo ntibanabyumve rubanda bo kugirira nabi. Uko ga benshi bagufite ishari. Barashize. Bafite ishari kuko Imana igusubije. None ga rekaga duhamagara uriya undi kugira ngo tumusezerere. Aya mwirukane. Noneho icyo wari waramukundiye n'umwana, none Imana idusubije guhaha. Wavuga uzamubwira. Ese noneho ubugare nyamubonanye utadukubitira muri ino. Kudukubita ntadushoboye. Ariko nawe uri umugabo uragira ico ukoze. Jewe gaje noneho ga uzugira abantaye imiti. Sinubasha gukubita umugore. Ayiwa. Erega urasa umugore wawe. Sinubasha ngo namfata ngo urushi nkubita umugore byarananiye. Noneho ndagusabye. Tuyumva ikiganiro cacu ntanamenye kuko dufite inda. Ntamenye n'icyo wanamwirukaniye. Cyangwa nushaka unabimubwire ko wamwirukanye kuko umugore wawe w'indoba yatwaye nawe nk'abandi. Niho agenda neza. Oya yereka noneho gatubikemure. Ubishira habona. Tumuhamagare mubwire ijambo umwanzuro twafashe nk'umuryango. K'umugabo. Niko Raheli. Ingo. Ngwino tuganire kuko maze igihe kirekire cyane ndemerewe n'ibibazo byawe. Wihuse. Noneho urampagarara hejuru. Ndicaraho nyicara. Noneho usigaye unaza ntuture n'intebe ukaza. Uko usinyaza mu nzizo mamuvuga. Tegera. Narakubesha ngo afite inda. Ngwino wicare hano. Nyicare. Icara hano je nicara. Aho. Kubera. Icara hano nicara. Ntako mugira. Tiwegera uyu nguyu uranyegera. Kuko urabona icyamuzanye. Oya, inyegere, unyegere ni ukuri nyine umbe hafi. Ngomba kwicara iruhande uko Umbe hafi. kunyegera wanyanze. Noneho hafi, mba hafi. Noneho imanza zabaye zirezire. Ikintu ngusabye, ikintu ndangirijeho, jewe ndangiriza nk'umugabo. Ugende utahe iwanyu. Karakubesha ngo afite inda. Uyu ni ikinyoma. Ariko noneho ndahumira. Inda. Ni ijyambere abikubesha. Nawe twarabyemeye, twaranabonye n'umwana. Aho je umwana arahari ni muzima. None se imyaka 12 ntabwo yigeze kukubesha, kandi uraza wirukanka ngo yambwiye ngo ni nk'afite inda. Indi yarayifite. Ngo mirinda. Kandi ngo yaraye mirinda. Urayigura amahinga abiri. Ni inshingano ze. None yari kure. Nzomugurira icyo ashaka cyose. Ikiye cyagiye tubayiguze umwana ashaka mbeshi. Nzomugurira icyo ashaka. Aho niho gawabereye igiti. Uyu niwe ndo. Aho nyine. Uyu niwe ndo. Ahubwo yaragukaranga. Ahubwo nkeneye kugendera mu modoka. Umugabo uri waza yifuza imodoka. Niyo nkeneye. Ka kamoto kayo kaza kanukira neza. Mirinda waraguze. Indaga zose si zimwe, inda zose. Inda zose si zimwe. Iyo umugore afite inda aba akeneye ibintu biguma bi. Kandi uzoza unyitaho. Ubu nyine no muniga. Yo kwama avuga ngo ivuye. Umunigire iki? Kera utangira. Nta gafite. Wahora umubona gutya. Ese urura ko noneho wanzaniye ma. Wewe uramenye tu. Iyo abantu bari mu bisubizo. Ahubwo icara hano mugabo mwiza. Icara aha ngaha, icara. Mugwane, mugwane. Agwane nani? Ndamubona ko agwane nani? Hari igihe nagukora. Apima nkoreho. Hari inda afite. Tusheganye, tunzamurire. Ikintu gihari. Ubu nyine ko ndakubona nk'umukozi wo mu rugo. Umukozi, ni wowe mukozi. Kandi ga n'umukozi. Nibura umukozi bazamuhemba. Umukozi cyangwa waje gusaba ataha. Umukozi bazamuhemba. None ga wewe. Ugiye kuba umukozi nyine wa Wewe. Urabyemeye? Wewe ijambo rya nyuma dufungiye. Irihe jambo wewe wombwira akakumva? Irihe nyine? Wewe ga none tuzogusiga muri inzu tugende gato aho. Mugende. Tuzogusiga. Mugende. Umukobwa wawe aracari ishuri. Wawe wanje nyine. Umukobwa wawe. Ari nawe wa Stefano. Stefano wa. Stefano uramuzi? Sitagifite Stefano ndi mukumva. Stefano si umugabo wawe. Ndakuzi nyine igipi. None kubera ko wemeye kubyara n'igipi. Nyari ngo kizagira ubwenge. None aho bigeze. Nguhaye amahinga 3 ugende wicare mu rugo iwanyu nzoguhamagara umwana yaje ishuri. Uve hano umwana wacu. Urantegera. Tegereze guwo wawe. Tegera. Nukuvuga ko uzoza uje haciye amahinga 3 kugira ngo uze kureba umwana ko yavuye ku ishuri. Keneye umwana Stefano. Umwana uzamubona. Ndamukeneye uzomurebesha amaso tuzigera umukoraho. Aho. Tuzigera umukoraho. Nuwawe. Tubone ibiwambwira. Sohoka. Sohokera mu wanje. Keneye umwana. Sohokera mu wanje. Sohokera mu wanje. Sohokera jewe natoye indowa. Sinkazosubire kubona mu maso yanjye. Umuntu azohera ku birara gusa. Sinkazosubire no kubona hano. Tegera. Ugende witegure. Ubu nyine ni jewe, ni wewe wanje. Ndabizi. Nta bintu birebire. Tuzobana iteka ryose. Nzogwamagaraga tujega kuri ese nibazahita gute. Okogarafi. Nimba ari geography sinzi. Geography. Tugira ikibazo. Sinzi ukuntu bazayita. Tuzohagerana. Noneho za geography ziba henshi. Tuzoja ihensi ngo ini hanyibawa. Ihensi. Tuzoja muri gihensi. Tugira ikibazo jewe ndi hano kubera wewe. Izamibona neza nyine ikamikubwira ikintu n'ikindi, ukuguru kumeze neza, ukuboko karakina neza, iyo nyine. Ikibazo cyari kiri ifaranga zari zarashiriye. Zari zarashiriye kuri wa mwana wagiye ku ishuri. Ni wewe wabiteye. Asigaye uzobubyaye kugira ngo tubashe kubaho neza. Umwana avutse tubone gukamisha amata. Ni kuko ndanga. Nibazaga geography tuzoyijaho ejo. Iyi geography yo tuzoyijaho ejo. Hajya niyo geography tuzogenda ejo.